nde utuye hehe uri hano kuri polisi kubera iki yewe nitwa Karegeya Andre Renatusi abantuye gahanga mu murenge wa gahanga ubwo ndi hano kuri polisi kubera kunatanze ruswa mu muhanda sanswe ko iki ukora hehe ndo umushoferi muri sosiyete majerwa Yoruswa wayitanze gute bye bimeze gute Yoruswa ni byangombwa by'imodoka bitari byuzuye ubwo habaho kwinginga ubwo nsaba imbabazi polisi arazimpa maze kuzimpa ubwo ndambwira nti ntana wakugurira amazi ngungura ayo mazi y'igihumba bari yo nzira haba mbisabira imbabazi rero nanatanga n'ubutumwa kuri bagenzi banjye bandi b'abashoferi yuko bacika kuri izo ngeso zo gutanga ruswa mu mihanda babona n'ubigerageje kubaka ruswa bagashaka uwo babishyikiriza bakabimumenyesha ibi bintu bikagenda bigabanyuka mu muhanda aho kugira ngo amafaranga tugenda dutanga mu muhanda tuyaha umupolisi ajya mu mufuka we gusa yajya muri leta agakora ibindi bikorwa remezo bya leta byatwungura twese nk'abashoferi n'abandi baturarwanda ubwo rero mu busanzwe mbere y'uko ujya gutanga ruswa byagenze gute niki wishinjaga wari mu yahe makosa niki cyagutera gutanga ruswa cyanteye gutanga ruswa n'amapine y'imodoka nari mfite yarashaje abiri niyo ningingiragaho kugira ngo bambabarire Okay muravuga ko polisi yari yamaze kubabarira uhita umuhereza amafaranga ubwo rero yanambwiye se afande kumbabariye ubu koko iri zuba ryo mu mwanya saa sita nirigera wakugurira amazi icupa rimwe rya Nili ati nta kibazo ubwo nyatanga gutyo waje gufatwa ute se nyine nkimara gufata kumuha igihumbi nibwo nahise mfatwa ko ntanze ruswa wowe mbere yo kumuhereza wumvaga ko ari ruswa cyangwa wumvaga ko ari njye numvaga yuko ari ibisanzwe kuko nta mafaranga menshi urumva iyo biza kuba ruswa ibyaha nashinzwaga byasabwaga amafaranga menshi muri ibyo rero nta n'igice cya kabiri nagabanyijeho tubwira uburyo wafashwemo nimba wamaze gutanga ruswa ugahita utabwa muri yombi ako kanya ese byafashe igihe kinini byagenze gute nako kanya nahise ntabwa muri yombi ako kanya ngo njya banshyiramo amapingu njya mu modoka hirya ntegereza n'abandi bari mu ngeso nk'izo ngizo uwo mupolisi wahaga ruswa niwe wagutaye muri yombi ubwo nari mpaye amafaranga isomo wakuyemo isomo nakuyemo ni iryo ngiryo ni uko ntazongera n'uwagerageza kongera kubishyiramo ntabimukundira rwose njyewe ikibazo mubaza ese bigeze kuvuga yuko ngo gutanga ka tipu cyangwa se ako kantu ko kukugurira amazi hari abandi bajya babikora uzi ni ikintu gikorwa kenshi ku buryo bwo gutira byose ubwangiriye neza reka nanjye nk'umunyarwanda nshyire mu gaciro mugurira kantu ababikora ni ababa bahaniwe icyaha bakoze nk'uko yaba gushinja icyaha cy'ibihumbi wenda imodoka nta kontorori ifite irasabwa ubwo 25 ubwo ati wenda zana 10 kugira ngo tugabane ibihombo harimo ababikora pe byabaye ryari byabaye ejo mu gitondo saa 12 nari mu kwerekeza ku ruhuha ese ubusanzwe amapine abiri yarashaje wagombaga byabaye ikosa wahanirwa iki ntabwo yarashaje rimwe niryo amabuye yararikase ngo rero rikagaragara nk'irishaje bigenda bite nyine bigaragaye ko igipine rifite ikibazo kandi igihumbi iyi pine rifite ikibazo nyine uraryandikirwa ibihumbi 10 yaba ari 2 ni 20 inama rero ku bandi bagenzi baba bashoferi inama ku bandi bagenzi banjye b'abashoferi ni uko izi ngeso twazicikaho burundu n'ugeragejwe akaba yatanga amakuru ku bimubayeho ibi bintu bigacika ibyo wakoraga wabonaga ko utari mu makosa njyewe ndayishinze rwose kunakoza ayo makosa nkaba nsaba imbabazi utuye hehe ukora akahe kazi ahangaha uhari gute nitwa Vedaste Habiyambere akazi nkora ni ubushoferi ntwara minibisi aho ntuye mu karere ka Bugesera muhe murenge umurenge wa Nyamata Nyamata yego hanyuma rero uri hano kuri polisi ndano kuri polisi mu buryo bwo kubona naraza ngo angana na polisi
kubera kwa nagerageje gutanga ruswa wagerageje cyangwa warayitanze ye naragerageje mfatirwa mu cyuho yaranga yari 5000 by'amanyarwanda 5000 surungu utarusuzugurwa mu polisi ubwo ni rite tandukaniro ryo kugerageza no kwitanga byagenze gute kuri wowe no kuvuga itandukaniro rihari nuko hari ukuntu wanza kumvikana no mu polisi akakubwira ati gutya na gutya ariko bikarangira kuko ari bwo buryo bakoresha kugira ngo babashe kubafata umunyabyaha nubwo byo byagenzemo kumvika ruvuze ngo hari ukuntu banza kumvikana no yes ego mu yandi magambo yivuze iki uze yuko mujya muri negotiations nicyo bishatse gusobanura ego wose wahaye ibyo bitanu gafatwa byagenze gute kugira ngo ukore mu mufuko uje kuyamo uretse ko ni bya bindi bavuga mu muco wa Kinyarwanda bakunda kuvuga ngo atarayawe ntakuraramo nge nayo mvuye Nyamata mbacaho nge Nyanza ndongera ndagaruka afandi nibwo yampagaritse ambazi cyangombwa nsanga singifite biba ngombwa ko ambwira ati oya tibarakwandikira nabwo atafandi wangiriye impuwe kubona ni contrat technique nuko nibwo ngo birangira akomeje kunyingira ngo ndebe ko amafaranga nanjye namwinginga ariko amafaranga sinababasha kuyabamuha direct kuko ntayo nari mfite mu by'ukuri kuko nayo nari mfite byari bitanagomba gushyira imodoka nka essence kugira ngo ndebe ko iminsi yakwicuma yego ni wowe ariko wafashe iya mbere ntubwire uti inkoni izamba mfite akantu hano kubera yuko rimwe na rimwe mu buzima iyo ukeneye gutera imbere hari igihe biba ngombwa ko wirwanaho bwa buryo bwo kwirwanaho hari icyo wishinja se ku mutima wawe uruvuga urumva kuba ufatiwe ruswa ntacyo wishinja ku bwawe ni ukuvuga ngo kwishinja byo ni nk'ihame ariko nkaba ngerageza kuba nasaba imbabazi nsaba imbabazi na bagenzi banjye twafatiwe mu cyaha kimwe kubera yuko dukeneye ko igihugu gitera imbere niba dukeneye ko igihugu gitera imbere rero nta mpamvu yo gufata bya bitanu ngo mbi umupolisi cyangwa cya gihumbi n'aya mafaranga yari yose wagahaye wa muntu ntabwo ari byiza ahubwo ya mafaranga twakombye ukemera ukakwandikira kugenda ya mafaranga ukayashyira mu isanduku ya leta kugira ngo tubashe kuba twabona ya mashuri na ya mihanda tugendamo imeze neza cyane ego reka dusubire inyuma gatoya wari uhaye ruswa nawe gufashe byagenze bite niwe bamfashe tubwire mu deru byagenze gute uko byagenze yarampagaritse arambwira ngo nimparike ndaparika maze guparika arambwira ati niwe byangombwa udafite mubera impfa mu bya ko ntafite controle technique arambwira niwe udafite controle technique ikinyabiziga tubajya kugifunga ntabwo atafandi waciye inkoni izamba nimo ubwo rye rero waciye inkoni izamba nkaguha kaka oya ntabwo nakoresheje iyo mvugo wakoresheje iyihe ntambwe ati wansede nkagura amazi yo kunywa wakodisa amazi yo kunywa yes waje gufatwa gute ni muri urwo rwe nafashwemo amazi se yarayakiriye cyangwa yari ntabwo byabura ntabwo byabura yarayakiriye ariko mukuru yajya kuko yari mu kazi niho nese mfatirwa ese iyo kontrol technique yari imaze igihe kingana ikirangi ukwezi n'igice wari umaze ukwezi n'igice ugendera oya ni ukuvuga ngo uwo munsi nibwo nagiye mu igaraje kuko urabizi ko ntabwo waguha kontrol technique ikinyabiziga kidakozwe ni ukuvuga ngo nayo mvuye ndi mu ryo kujya mbashe kuba najya mu igaraje niho yahise amfatiraho ubwawe se urumva uburemere bwo gutwara ikinyabiziga wabwiye gutwara abagenzi yego muri minibisi yego gutwara abagenzi mu modoka itujuje ubuziranenge ubwawe urumviye ingaruka zabyo n'uburemere bwabyo ndabyumva cyane rwose no gushyira ubuzima bwa benshi mu kaga yego kandi ukabashaka no kugira ngo ugire akantu utanga ukomeze bikomereze ibyo bikorwa byo gushyira abantu mu buryo bwiza rero ni uko ibyo bintu kugira ngo tubirwanye ariko nagira abashoferi bagenzi banjye inama y'uko ibintu batazajya babikora ahubwo bazajya bemera bagahanirwa amakosa bakoze ariko twebwe mu isi wano turasaba ngo muce inkoni izamba rwose mutubabarire ni abashoferi batatu n'umutandi wowe wabo umwe bagendaga bahagarikwa n'abapolisi hari abari bafite amapine ashaje badafite kontorore tekinike abapolisi babahagarika kubera ko bazi nyine ko bafite icyo kibazo bakajya kubaha ruswa kandi ntabwo byemewe ubundi iyo wiyemeje kujya mu muhanda udafite amapine ameze neza nk'uko amategeko abisaba cyangwa se udafite ikinyabiziga gifite icyemezo cy'ubuziranenge ukwiye kubuza yuko polisi niguhagarika nyine uri bisobanure
abapolisi baguhana bakaguhana nyine ukabyemera ariko kubuze yuko byikeka umupolisi yaguhagarika ukavuga uti giye gusanda guha ruswa ntabwo ari byo ntabwo byemewe ariko nkuko mwabyiyumviye hari nuwo wavuze yuko umupolisi yamugira inama ko agomba kugenda akabikoresha ngamubabariye bakavuga ati reka nkwamaze ntabwo ari byo ntabwo byemewe turasaba rero abapolisi bose bacu yuko bajya bafata abantu kora ko nkuko mubizi polisi ku gahunda ifite cyangwa se na polisi ingamba zihari nuko nta mupolisi wemewe kurya ruswa abapolisi baba barabikoze turabashimira ariko abanyarwanda muri rusange nibumve yuko serivisi zihari batagomba kuzigura niba uri mu ikosa utagomba kwigura wemere nyine ubihanirwa cyane cyane ko ububizi bitagutunguye uzi bisabwa n'amategeko kandi baravuga bati tugera ku muhanda tukareba umupolisi bafite uburyo babaho bafite gahunda y'ubuyobozi bwa polisi uburyo barya ku kazi uburyo bakavaho uburyo bafata amafunguro ibyo birahagije niyo mpamvu n'umupolisi ubirenzeho akumva ko ibyo bidahagije abizira cyane cyane ko baraje mu gipolisi nyine azi iyo gahunda akabisobanukirwa abo baturage rero bone bavuga yuko abapolisi birirwa bahagaze bakora akazi bajye bavuga bati abapolisi bacu birirwa bahagaze bakora akazi nyine bacunga umutekano w'abantu n'ibintu ariko ibyo kuvuga ngo bazabagurira amazi cyangwa bazabahemba mu buryo budateganyijwe n'amategeko ntabwo byemewe murakoze bafashwe barahanishwa iki baranishwa amategeko abantu batanga ruswa cyangwa se hari amategeko agena uburyo abantu bahanwa ajyanye n'ibintu byo kwakira indonke cyangwa cyo kwisaba cyangwa byo kwikorera cyangwa byo kunatanga niyo nyoroshye cyangwa ruswa amategeko arakurikizwa ngira ngo bashobora guhanishwa biramutse bibahamye hagati y'igifungo hagati y'imyaka 5 n'imyaka 7 ibyo rero ntabwo bingana mu by'ukuri n'ibibakora na gahunda baba baramukemo bakwiye kumva rero aho inyungu zabo ziri bakareka kwica kurenga ku mategeko abashoferi bo baragirwa inama se abashoferi inama twabagiriye ni uko icya mbere bagomba kujya gutwara ibinyabiziga bafite uruhushya rwo kugitwara nyine rujyanye n'ikinyabiziga atwara ni uko bakategori icya kabiri bagomba gutwara ikinyabiziga cyuje ubuziranenge icya gatatu bigomba kuba ikinyabiziga gifite ibyangombwa byose hanyuma icya kane ni uko bagomba kugenda neza mu muhanda nta kindi basabwa afande nanjye mfite ikibazo bano bashoferi bose bavuze ko bafatiwe muri Bugesera ese bahaga umupolisi umwe bahaga ruswa cyangwa n'abapolisi batandukanye bagiye bafatirwa dukora ibikorwa bitandukanye hirya no hino byo kugenzura n'abo bantu cyangwa n'abo bapolisi baba bari mu kazi nyine bakaba babahaye ubushize twaberekaga bafatiwe mu muhanda werekeza mu Majyaruguru ubwo bafatiwe mu muhanda werekeza Bugesera ejo muzumva nabo nyuma y'igihe kirekire abandi biraye hagira ugira atya atangiye guha ruswa abapolisi bari mu muhanda werekeza mu burengerazuba cyangwa se mu burasirazuba ntabwo rero twavuga ngo ni gahunda tuzi cyangwa ziteganya ariko nyine uzajya ubikora agahura n'abapolisi batabyumva batabikikiye bumva ko ari icyaha bazamufata mu muhanda uwo ari wo wose cyangwa mu gihugu hari hose umupolisi wakire ruswa arirukana muri polisi nta mwanya agira rwose ibyo byumvikane ngira ngo mukunze kujya mumaza uyu mwaka ushoje arimo narimo mukabona hari abapolisi basezerewe mu gipolisi mukunze kutubaza bamwe baba bagize bazize izi ngeso mbi zo gufata ruswa nta mwanya bafite n'umwe rwose ayo wafata ariyo yose bigaragara ko watanze uko wakiriye ruswa mu kazi kawe ntabwo byemewe bo barirukana. Of course.